Yes, reka tujye twifuriza igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, bakunzi mukurikira filime y'Intimba ya Ravi. Turagarutse rero, turagarutse kugira ngo tubabwire byinshi bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bigaragara. Shema bageze gutya yereka Aline yuko ibirozi bye byakoze. Amabanga ya Aline yose nababwiye ngo yamaze kujya hanze, yamweretse ko ibirozi bye byakoze, none arimo arigira buri kimwe cyose, akigira uko ashaka, akamusiga imiti, akagira ate kugira ngo barebe yuko bagira bate bafata Aline agashyikirizwa ubutabera. Aline agashyikirizwa ubutabera. Nanone kandi ikindi cyagaragaye, ngira ngo mwabibonye yuko rwose nyamuneka byamaze guhindura isura. Impamvu mbabwira nti byamaze guhindura isura muri iyi filime, amabanga yose arimo aragenda ajya hanze gake gake, arimo aragenda ajya hanze gake gake. Kwa Ravi, Mimi barimo baramubeshyabeshya kugira ngo asoze ibizamini nta kibazo, byanariye kandi. Ariko kandi usibye kuba bari kumubeshyabeshya kugira ngo asoze ibizamini ko Ravi ari muzima, n'ubundi Ravi hari icyizere cy'uko ari bukire. Harya wa muganga ejo yavuze ngo ikera ngo bamubajije ngo imbunda ngo yo mu bwoko bwa ntuza bwa, ntabwo ndimo ndibuka n'imbunda yavuze, ni umusivile kabisa. Se ko atazi n'amoko y'imbunda, uburyo abivugamo uhita wumva yuko harimo akantu k'ubusivile. Ni ukuvuga ngo rero kwa Mimi urumva nyine ibintu biracyakomeye, gusa nyine ibyiza ni uko babonye umwana wabo Shema, n'ubundi aracyafashe Manzi, ari nako bashaka kugusha mu mutego uwitwa Aline. Ese koko Aline ibintu biraza kurangira afashwe na Aline ari bufatwe? Igice kigiye gukurikiraho mu kanya rero ni igice navuga yuko kiraza kuba ari imiguruko, kuko ni igice kiri bugaragaremo byinshi bigiye bitandukanye, byaba kwa Mama Ravi ndetse na kwa Marine, ndetse kugikurikira rwose natwe tukaza kuba turi tayari kugira ngo tuze kuba twishimye mu buryo bukomeye cyane. Yes, kanonye mbifuriza igitondo cyiza rero, bakunzi bawe ni entertainer. Birumvikana turagarutse muri wa mwanya n'ubundi tuba tugomba kuza tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye, ariko tubabwira amakuru y'ibikomeje kugenda biba, by'umwihariko muri filime y'Intimba ya Ravi. Tubifurije igitondo cyiza aho muri hose. Ni amakuru rero by'umwihariko tugiye kuba twinjiramo, ariko ndagira ngo kuri ino nshuro rwose muze kuza rwose ntabukereye, kuko ibintu noneho rwose bigiye kuba mu kanya saa 4 ni ibindi bindi, hagiye gushya, hagiye gushya, ni faya, hagiye gukongoka. Yes, twirukanse cyane rero, sindi tinde, reka duhite duhera kwa Mama Ravi, duhite duhera kwa Mama Ravi tubabwire uko bimeze. Duhite duhera kwa Mama Ravi tubabwire uko bimeze kwa Mama Ravi. Ibintu byakomeye, hari abantu tutari twamenya bamaze kubona umurambo wa Ravi. Abantu tutari twamenya bamaze kubona umurambo wa Ravi, ubona yuko rwose isaha ku isaha ibintu bishobora kuza kuba byahindura isura. Ubwo rero rwose umurambo wa Ravi wamaze kuba uboneka, amaze kuwuboneka rwose, ariko aboneka atari yapfa. Ibyo bishobora kuba ari byo byago by'uwitwa Aline, kuko Aline uko byagenda kose baraza kumuvumbura. Impamvu babwira na Aline baraza kumuvumbura, sinzi nimba muri kubibona yuko umuntu bita Aline arimo arakora buri kimwe cyose ngo arebe uko abigenza kugira ngo ibintu aze gusibanganya ibimenyetso, ariko nabyo byamaze kwanga, byamaze kwanga. Yamaze kwivamo bigendanye n'ibyo yabwiye Shema, kandi n'ubundi ni Manzi, kandi n'ubundi nahura nabo akabona ko bababaye, n'ubundi araza gukomeza yivemo. Niyo mpamvu rero Aline ko byagenda kose bashobora kuza kumenya yuko ari we uri inyuma yo gushaka kwica uwitwa Ravi. Mimi yarakaye, Mimi yarakaye, kwa Mimi byabacanze. Ese ba Shema bo mu kanya kari buze ntibaza kumenya amakuru, noneho hagashya iwabo? Yes, kanonye mbifuriza igitondo cyiza rero, bakunzi bawe ni entertainer. Birumvikana turagarutse muri wa mwanya n'ubundi tuba tugomba kuza tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye, ariko tubabwira amakuru y'ibikomeje kugenda biba, by'umwihariko muri filime y'Intimba ya Ravi. Tubifurije igitondo cyiza aho muri hose. Ni amakuru rero by'umwihariko tugiye kuba twinjiramo, ariko ndagira ngo kuri ino nshuro rwose muze kuza rwose. Mwabukereye, kuko ibintu noneho rwose bigiye kuba mu kanya saa 4 ni ibindi bindi, hagiye gushya, ni fire, hagiye gukongoka. Yes, twirukanse cyane rero, sindi tinde, reka duhite duhera kwa Mama Ravi, duhite duhera kwa Mama Ravi tubabwire uko bimeze. Duhite duhera kwa Mama Ravi tubabwire uko bimeze. Kwa Mama Ravi ibintu byakomeye, hari abantu tutari twamenya bamaze kubona umurambo wa Ravi. Abantu tutari twamenya bamaze kubona umurambo wa Ravi, ubona yuko rwose isaha ku isaha ibintu bishobora kuza kuba byahindura isura. Ubwo rero rwose umurambo wa Ravi wamaze kuba uboneka, amaze kuwuboneka rwose, ariko aboneka atari yapfa. Ibyo bishobora kuba ari byo byago by'uwitwa Aline, kuko Aline uko byagenda kose baraza kumuvumbura. Impamvu babwira na Aline baraza kumuvumbura, sinzi nimba muri kubibona yuko umuntu bita Aline arimo arakora buri kimwe cyose ngo arebe uko abigenza kugira ngo ibintu aze gusibanganya ibimenyetso, ariko nabyo byamaze kwanga, byamaze kwanga, yamaze kwivamo bigendanye n'ibyo yabwiye Shema, kandi n'ubundi ni amanzi, kandi n'ubundi nahura nabo akabona ko bababaye, n'ubundi araza gukomeza yivemo. Niyo mpamvu rero Aline uko byagenda kose bashobora kuza kumenya yuko ari we uri inyuma yo gushaka kwica uwitwa Ravi. Mimi yarakaye, Mimi yarakaye, kwa Mimi byabacanze. Ese ba Shema bo mu kanya kari buze ntibaza kumenya amakuru, noneho hagashya iwabo? Yes, kanonye mbifuriza igitondo cyiza rero, bakunzi bawe ni entertainer. Birumvikana turagarutse muri wa mwanya n'ubundi tuba tugomba kuza tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye, ariko tubabwira amakuru y'ibikomeje kugenda biba, by'umwihariko muri filime y'Intimba ya Ravi. Tubifurije igitondo cyiza aho muri hose. Ni amakuru rero by'umwihariko tugiye kuba twinjiramo, ariko ndagira ngo kuri ino nshuro rwose muze kuza rwose mwabukereye, kuko ibintu noneho rwose bigiye kuba mu kanya saa 4 ni ibindi bindi, hagiye gushya, ni fire, hagiye gukongoka. Yes, twirukanse cyane rero, sindi tinde, reka duhite duhera kwa Mama Ravi, duhite duhera kwa Mama Ravi tubabwire uko bimeze. Duhite duhera kwa Mama Ravi tubabwire uko bimeze. Kwa Mama Ravi ibintu byakomeye, hari abantu tutari twamenya bamaze kubona umurambo wa Ravi. Abantu tutari twamenya bamaze kubona umurambo wa Ravi, ubona yuko rwose isaha ku isaha ibintu bishobora kuza kuba byahindura isura. Ubwo rero rwose umurambo wa Ravi wamaze kuba uboneka, amaze kuwuboneka rwose, ariko aboneka atari yapfa. Ibyo bishobora kuba ari byo byago by'uwitwa Aline, kuko Aline uko byagenda kose baraza kumuvumbura. Impamvu babwira na Aline baraza kumuvumbura, sinzi nimba muri kubibona yuko umuntu bita Aline arimo arakora buri kimwe cyose ngo arebe uko abigenza kugira ngo ibintu aze gusibanganya ibimenyetso, ariko nabyo byamaze kwanga, byamaze kwanga, yamaze kwivamo bigendanye n'ibyo yabwiye Shema, kandi n'ubundi ni amanzi, kandi n'ubundi nahura nabo akabona ko bababaye, n'ubundi araza gukomeza yivemo. Niyo mpamvu rero Aline uko byagenda kose bashobora kuza kumenya yuko ari we uri inyuma yo gushaka kwica uwitwa Ravi. Mimi yarakaye, Mimi yarakaye, kwa Mimi byabacanze. Ese ba Shema bo mu kanya kari buze ntibaza kumenya amakuru, noneho hagashya iwabo? Yes, kanonye mbifuriza igitondo cyiza rero, bakunzi bawe ni entertainer. Birumvikana turagarutse muri wa mwanya n'ubundi tuba tugomba kuza tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye, ariko tubabwira amakuru y'ibikomeje kugenda biba, by'umwihariko muri filime y'Intimba ya Ravi. Tubifurije igitondo cyiza aho muri hose. Ni amakuru rero by'umwihariko tugiye kuba twinjiramo, ariko ndagira ngo kuri ino nshuro rwose muze kuza rwose mwabukereye, kuko ibintu noneho rwose bigiye kuba mu kanya saa 4 ni ibindi bindi, hagiye gushya, ni fire, hagiye gukongoka. Yes, twirukanse cyane rero, sindi tinde, reka duhite duhera kwa Mama Ravi, duhite duhera kwa Mama Ravi tubabwire uko bimeze. Duhite duhera kwa Mama Ravi tubabwire uko bimeze. Kwa Mama Ravi ibintu byakomeye, hari abantu tutari twamenya bamaze kubona umurambo wa Ravi. Abantu tutari twamenya bamaze kubona umurambo wa Ravi, ubona yuko rwose isaha ku isaha ibintu bishobora kuza kuba byahindura isura.